Bihe byiza kuri mwese akurikiye televiziyo Rwanda twizere ko muri rusange mukomeje kumera neza n'umwanya w'amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda Ndi Gloria Mukamubano guverinoma y'u Rwanda ifatanyije n'abafite ababo bahitanywe n'ibiza mu gikorwa cyo kubashyingura mu cyubahiro ku irimbi rya Rugerero aho mu karere ka Rubavu mu burengerazuba bw'u Rwanda Jean Pierre Kagabo ku gituro Ntezeremye Feza ashyinguwe mu cyubahiro umugore we Mukamanzi Generous umusigiye umwana w'imfura amezi atandatu mbere yo guhitanwa n'ibiza uyu mugabo yagerageje kurokora umugore n'umwana ariko birangira ashoboye gutabara umwana gusa umwana bikamufata mu mugongo nawe afata bira n'igitabo cy'indirimbo hanyuma turasohoka dusohotse dusanga amazi yadutangiriye ndabwo reka dusubire mu nzu dusubira mu nzu njya guca hejuru maze kuhaca hejuru kuko imbere yaho nari ncumbitse hari igiti ngira ngo wenda nkisimbukireho wenda ngo hirya y'amazi numvisha amazi azahita anyora ankubita hasi n'umwana ubwo mpita njya munsi mu mazi ngeramo nkumva ibiti biri kuniga arambirandura ko nari gutya ngaramye agezemo arambirandura ndubama ibyo narabikurikiranaga noneho maze kubama agezeho imbere arongera arangarura gutya anshinga gutya anshinze gutya mpagaze mbita mbona ikirere hejuru mbita mfata insina iyo nsina nyifashe nk'ariyo yandukuye narayifashe maze kuyifata numva umwana arareta mu maguru ku mugongo amaguru ariyo yafashwe muri bya bindi nahetse nahise mufata mpita mucurika kugira ngo atamira ayo mazi kandi ari na mabi maze kumucurika nari mfite udutenge tubiri nari namuhetsemo icyo kirido cyo nari nafashe ntabwo nzi iyo cyagiye tuguma aho ngaho turategereza mbere yo gutandukana n'umukunzi we mu buzima bwo kuri iyi si Ntezeremye n'umugore we ngo babanje kwiyegurira Imana ngo babonaga urupfu rubegereye cyane ako kanya nimeze nk'ugiye kugenda umugore wanjye arambwira ngo papa Dawidi ntugende nsubire inyuma nkamubwira ni rero urabona ko ubutabazi bwanze none ngwino twegerane hano dutegereze icyo Imana iri bukore ndavuga ariko ugomba kubanza ugaca bugufi tukihana kuko nta kindi gisigaye nuko ubwo nari nkeretse wa mwana arangije turihana maze kwihana nawe arihana ngiye kumva numva ikinyuma ikibambazi kiragiye kimaze kugenda ubwo amera nk'ugize ubwoba afata ku dirishya iryo dirishya yarafashe umuvumbu uhita uza umukubita rya dirishya yararigundira cyane kugira ngo arebe ko yagaruka ahondi biranga idirishya ubwo naryo rivamo riramusanganira abagiye gutyo amera n'imiborogo ku irimbi rya Rugerero byari byinshi ubwo hashyingurwaga abantu 13 bamwe mu barenga 130 bahitanwe n'ibiza hirya no hino mu gihugu mu baje guherekeza ababo harimo n'Manirakiza wapfushije abana be babiri kuri batatu yari afite nawe agasigara ari intere yaje gushyingura abana be afite abamusindagiza kuko yari avuye mu bitaro twari turi kumwe mu nzu tugiye kubaza ndetse ngo umwe nari muhetse nuko tutagiye kubazana ngo tuburize mu voka inzita itugwa nawe warakomeretse nakomeretse ndi mu bitaro impore yego usanga ufite abana bangahe batatu shani ishimwe shani yari afite imyaka 11 yari ari kwiga mu wa kane akeza jove yari afite 6 twari tuzamutangiza mu kwa 9 uretse gushyira indabo ku mva z'abashyinguwe minisitiri w'intebe dr Edouard Ngirente yageje kubaraha ubutumwa bw'ihumure bwa perezida w'u Rwanda Paul Kagame naje mbazaniye ubutumwa bwanjye kwa perezida wa repubulika ejo mwabonye ko yabandikiye ababwira ko rwose ari kumwe namwe ariko uyu munsi yantumye ngo nizire muhagararire mbabwire ko turi kumwe none mu turi abahangaha twaje kubafata mu mugongo perezida wa repubulika yantumye ngo mukomeze mwihangane kandi leta irabafasha uko ishoboye kose turashyingura bigendeye nta kundi byagenda ubwo ariko nibura abasigaye nabo ndagira mbabwire ko perezida wa repubulika numwe ngo mbabwire ko abasigaye turaba hafi ko dushoboye tubashakira imibereho abakomeretse tubavuze hanyuma dukomeze ubuzima hejuru y'amarira abafite ababo bahitanywe n'ibiza bagaragaje ishimwe n'icyizere bafite ubuyobozi bw'igihugu cyabo bavuga ko kitabatereranye nk'uko bishimangirwa n'umugabo ufite ibikomere mu maso washyinguye umugore we ndumva nishimye bitewe n'uko burya dufite ubuyobozi bwiza impamvu ngo dufite ubuyobozi bwiza ni uko buba bwatekereje bugatekereza no kuri rubanda ruciye bugufi hanyuma rukaza rukabafata mu mugongo
nukuri nshimye abayobozi bari hano by'umwihariko nyakubaha wacu Perezida Paul Kagame nimugerayo muzamubwire ngo abaturage ba Rubavu twanejejwe n'uburyo yadufashe mu mugongo murakoze nyuma yo kwirimbi n'icyuri nte bari kumwe n'abandi bayobozi barimo n'abinzego z'umutekano yasuye imiryango yabaye ishakiyeho gucumbika kuko yari ituye hashyira ubuzima mu kaga n'inzu zasenyutse iyi miryango yahikijwe ibikoresho by'ibanze maze minisitiri w'intebe ayizeza abayigize ko guverinoma izakomeza kuba hafi yasabye abaturage kubahiriza amabwiriza y'inzego z'ubuyobozi mu rwego rwo guhangana n'ingaruka z'ibiza ntabwo dushobora kongera kuba twapfusha abandi bandeza cyangwa ejo bundi bishwe n'imvura ahubwo mwimuke vuba mujye ahantu leta iri bubereke inzego z'ibanze inzego z'akarere n'iz'intara ziragenda zibereka aho mushobora kuba mugiye gucumbika kandi turakomeza kubikurikirana ko mucumbitse mwitaweho ibiza by'imyuzure n'inkangu byashegeshe intara y'iburengerazuba n'iy'amajyaruguru mu ijoro ryo kwa kabiri ishyira kwa gatatu gicurasi 2023 Jean Pierre Kagabo uburengerazuba bw'u Rwanda Imana yakire abahitanwe n'ibibiza kandi komeza imiryango yabo tutarahindura kandi ingingo mu mvura nyinshi ministre w'intebe Dr Edouard Ngirente ari kumwe na bamwe mu bagize guverinoma bahumurije abagizweho ingaruka n'ibiza mu murenge wa Shyira na Rugera mu karere ka Nyabihu ababwira kandi ko guverinoma izakomeza kubaha ubufasha bukwiye kugira ngo imibereho yabo izahurwe abaturage kandi bashimye uburyo leta y'u Rwanda ikomeje kubaba hafi twabyishimiye cyane kandi twabonye ko ubuyobozi bwacu butekereza cyane kubona nyine bafata umwanya mu mvura ingana gutya bakaza kureba uko tubayeho twizera ko mu mibereho mibi dufite ko baragira barabikemura byose tubwire ko nka minisitiri w'intebe ari kunyagirwa ariko babyifashe bite nk'umuturage twabonye ko umuturage ari ku isonga kuko nabo bahangayikishijwe n'ukuntu twahuye n'ibiza kandi twizera ko kizeye ko tumaze kubabona twagize ibyishimo ko ibibazo bidufite byose babikemura turishimye kubera ko tubonye ubuyobozi bukuru butugezeho turishimye cyane kuko rwose abayobozi batugezeho none batubwiye ko bagomba kudufasha mu kubabara kacu natwe turabyishimiye kuba badusuye batwongere icyizere muri twewe batwereka kuko bari hafi yacu kuko nta kibazo twahura nacyo bari iruhande rwacu kandi batwemereye kuja baduhora hafi baduhumuriza kandi badufasha buri kimwe cyose mu buzima bwa buri munsi reka duhindure ingingo kuri wa gatanu perezida wa repubulika Paul Kagame ari kumwe na madame Jeannette Kagame bageze i Londres mu Bwongereza aho bitabiriye umuhango wo kwimika umwami Charles wa gatatu biteganyijwe ko perezida Paul Kagame azahura kandi akaganira na minisitiri w'intebe w'iki gihugu cy'Ubwongereza Rishi Sunak kwimika kandi umwami Charles wa gatatu bikaba bizaba kuwa gatandatu w'iki cyumweru Yandi makuru kaminuza y'u Rwanda ku bufatanye na Minisiteri y'ubuzima mu Rwanda barimo kugerageza uburyo budasanzwe bwo guhuza inzobere n'abarwayi bafite ibibazo binyuranye kongera gusubira uko bari bameze mbere y'uko barwara bigakorwa kandi hifashishijwe ikoranabuhanga hadakozwe urugendo ndetse no gutakaza umwanya n'amafaranga Bosco Kwizera yafatanyije na Eugene Ndayisaba Kufatanye na Minisiteri y'Ubuzima na Kaminuza yo muri Finland mu Rwanda harimo gutangizwa uburyo budasanzwe bwo guhuza abarwayi n'inzobere muri uru rwego hifashijwe ikoranabuhanga rya telefone ngendanwa zigezweho za smartphone mu rwego rwo gukemura ikibazo cy'ubuke bw'abaganga ngo hari igeragezwa ry'uburyo buzwi nka digital rehabilitation bwatangiriye ku bajyanama b'ubuzima bo mu mujyi wa Kigali Burera Musanze bahawe telefone zigezweho na internet nk'uko bisobanurwa na Bigirimana Jean Damascene ngamba ukorana n'iyi kaminuza twafashe ama smartphone tuye habajyana mu buzima turi kwana nabona internet ubwo turagira ngo iyo bariya ibanze iveho turebe se umuntu afite smartphone afite na internet ihoraho yabasha kubona service hanyuma ibindi bisigaye ni bya leta murabizi leta ifite gahunda zitandukanye zo gutanga ama smartphone ku miryango ndetse n'abandi bafatanye bukuru rwenda bazazamaho hagati ariko turimo turaniga n'ubundi buryo bwo gufata nk'ama tablet kuyashyira kuri centre de santé cyangwa kuri poste de santé ku buryo abantu bashaka kubasha kubyaccessing ntekereza ko ubu ngubu smartphone zimaze kugenda ziyongera ushobora kuba utayifite ariko kamwana wawe akaba yifite muri komunote cyangwa se undi muntu mwegeranye cyangwa se undi muntu uri hafi ku buryo wajyayo nibura ukabasha kubona za serivisi kuko hari nka benshi tubona agomba kugenda ibirometero birenga 40 kugira ngo agere ahura n'umuntu ushobora kumugira inama gusa kandi byakaba ari ibintu byoroshye cyane aho umuntu yagira inama undi
ako kanya kwe fuga Robert numwe makenera kenshi za services z'inzobere bitewe n'umugabo w'ingingo afite akaba yishimira iri terambere mu buvuzi hifajwe ko nabuhanga bwabuje kumunganira umuntu ageze akabona ikintu yajya yivuza wenda atavuye no mu rugo byamworohera nabyikizere umfite nk'iyo telefone yanjye ku giti cyanjye ariko n'iyo umwana nayo wenda hari nayo yamfasha kwivuza ko nikoranabuhanga nibyo umuntu yarwanye n'iterambere naryo ririmo muri gahunda ikiri mu rwego rw'ubushakashatsi hari abagera ku 1000 batangiye kubukoresha mu gihe gito uburyo butangijwe umuyobozi wungirije mu kigo Biomedical Engineering and eHealth cyo muri kaminuza y'u Rwanda David Tumusime arasobanura uko umurwayi avurwa Visit tracker ni application ijya muri telefoni noneho hari hakaba hazamo n'utu video tukugaragariza ibyo ushobora gukora tukugaragariza ibyo udashobora gukora tukugaragariza n'ikibazo cyawe uko kimeze noneho wowe nk'umuntu uri mu rugo twanakugishije uko ubikora ukaba wayikoresha ikakwereka icyo gukora ku buryo muri ubwo buryo igufasha bitabaye ngombwa kuza kwa muganga naho bibaye ngombwa ishobora kubikwereka nanone wa muganga wawe ubwo gukurikirana nawe ababibona hanyuma ibyo byose bikagenda bifatanya ibyo nibyo twita digital rehabilitation Umukozi muri Ministeri y'Ubuzima ushinzwe ikoranabuhanga mu buvuzi Byiringiro Jean Baptiste avuga ko nk'igihugu cyakize imbere imikoresha ingiye ku ikoranabuhanga no mu buvuzi yaba ari igisubizo nyuma y'uburwayi hari uburyo ki muganga ashobora kukwigisha uburyo ugomba kwifata ugomba kwicara ugomba guhindura imibereho kugira ngo usubire muri bwa buzima busanzwe bw'umuntu utarwaye nuko ngo rero ryo koranabuhanga ushobora kuba uri mu rugo ukabushobora kuvugana na muganga akakubwira ati uyu munsi wicare gutya positioning iyi niyi ugende bigatuma wa muntu warurwaye se cyangwa arufite ikibazo cy'ingingo zitari gukora neza asubira mu buzima busanzwe kugeza mu Rwanda hari abagera kuri 400 bafite ubwo bumenyi ku 3000 igihugu gikeneye naho kuri rw'isabarurwa abasaga miliyari 2,400,000 z'abakenera izi service Wizera Bosco mu mujyi wa Kigali n'urubyiruko rw'abayisilamu baturutse mu bihugu ijana na baturutse mu bihugu 40 bya Afrika bari mu Rwanda bari mu marushanwa yo gusoma no gufata mu mutwe igitabo gitagatifu cya Quran bavuga ko kumenya iki gitabo bibafasha kwitwara neza mu muryango babamo ratubabaze mbabazi Dorothy bavuga badasoma nibura ibice 15 bya Quran Bamwe muri bo bavuga ko kumenya iki gitabo gitagatifu bituma barushaho kugira imyitwarire myiza no gukunda Imana. Kuko intumwa y'Imana itubwira ati ku munsi w'uruka umuntu umuntu wahifaje Korani mu muryango we azahakigwa abantu 10 mu muryango we. Bivuga ko dukwiye kwitwara neza mbese. Mu buryo bwo kwitwara neza ukirinda kubanya abagenzi bawe nabi. Korani ubundi umuntu wize Korani aba afite imico myiza ibintu mbega byinshi abikura muri Korani iki gitabo kukimenya bimpereza kumenya uko nitwara mu idini yanjye kuko iki gitabo nicyo ubusilamu nicyo bukurikiza kino gitabo cyonyine ubaye wa mbere muri aya marushanwa ahabwa amafaranga y'u Rwanda 5,000,000 umuyobozi w'inama y'abashehe mu Rwanda nzana hayo Kasim avuga ko atuma ubuzima bwa bamwe mu rubyiruko buhinduka dukondeshe abana bacu igitabo cya Korani bakiga cyangwa bagifata mu mutwe faranga rero ni ukuvuga ngo iyo umwana ayafashe akayashyira mu mufuko ni ukuvuga ngo abavuye mu kicira giye mu kindi kuko hari abantu bagenda babonamo amafaranga menshi twagiye tubibona ugasanga umwana iba ari muri iki kicicuro cyangwa umuryango bavuye muri iki kicicuro bimukiye muri iki Umuyobozi w'akarere ka Gicumbi karimo kuberamo aya marushanwa Emmanuel Nzabonimpa ashima ubufatanye bw'abayisilamu mu iterambere ry'akarere ka Gicumbi ndetse tukanashima nuko mu barushanwa habarimo n'abanyagicumbi harimo n'abanyarwanda ariko rero hamwe noneho n'umuryango wa Isilamu by'umwihariko muri Gicumbi ni abafatanye ibikorwa beza dufatanya murabizi neza kuretse n'igihugu muri rusange ni abafatanye ibikorwa dufatanya mu burezi ariko noneho hakaza n'ibindi biba byihariye aho bashyira imbaraga mu kudufasha mu kwishyurira ubwisungane mu kwivuza abantu batishoboye abasore n'inkumi 64 nibo bitabiriye amarushanwa akozwe ku nshuro ya 10 akazarangira ku cyumweru hanatangwa ibihembo Mbabazi Dorothy mu karere ka Gicumbi
Nyuma yuko umushumba wa Kiliziya Gatolika ku isi Papa Francis akuye burundu Padiri Wanislas Munyeshyaka ku nshingano za gisaserdoti abarokokeye muri Sainte Famille baravuga ko igihe kigeze ngo uyu mugabo akurikiranwe ku byaha ndengakamere bya Jenoside n'ibindi byibasiye inyokomuntu muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Calixte Kaberuka. Tariki ya 14 Mata 1994 nibwo Abatutsi bari bahungiye kuri Kiliziya Gatolika ya Sainte Famille mu mujyi wa Kigali batangiye kwicwa ku ruhare rukomeye rwa Padiri Wenceslas Munyeshyaka. Gasasira Jean Maurice numwe mu barokokeye kuri Sainte Famille aravuga ko Padiri Munyeshyaka yiyambuye ubumuntu ku buryo ari wabaye nyirabayazana yo kwicwa kw'Abatutsi bari bahungiye kuri paruwase. Buriya Padiri Wenceslas Munyeshyaka iyo tumuvuga tujye tugenda gace tuvuga ibikorwa bye. Padiri ni umuntu umunsi kundi yarabanje yambara teni militeri. Ku ikanzu y'ubupadiri hejuru ashyiraho teni militeri, yarafite ijakete ya gisirikare. Padiri akagira pistoli yabaga akenyeyeho muri ya kote rye. Padiri akagira antibare, hari abajya babyitiranya, buriya yagiraga antibare yari meze nka full uniform ya Amerika, ariko akajyana n'ijakete ya gisirikare yambara agashyiramo pistoli ye hano. Nguwo Padiri Wenceslas Munyeshyaka. Mu kutwica rero umunsi kundi Padiri mu Kiliziya Sainte Famille urutonde rw'Abatutsi bagombaga kujya kwicwa. Padiri niwe babwiraga bati turashaka Abatutsi aya mazina, bakaza interahamwe zirimo guhera kuri Preferenza Otarisis, guhera kuri Generali Major Rawone n'umunyakazi. Umushumba wa Kiliziya Gatolika ku isi Papa Francis yahanishije Padiri Wenceslas Munyeshyaka igihano cy'ikirenga cyo kumwirukana, kumuheza mu murimo w'ubusaserdoti no kutongera gukandagira ahantu hariho hose bamuzi, kwigeze kuba umupadiri. Umunyamabanga nshingwabikorwa wa Ibuka Naftali Ahishakiye avuga ko iki cyemezo bacyakiriye neza. Nk'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, nta nubwo twareka kuvuga ko ni icyemezo twavuga ko cyakerenewe, urebye uruhare uyu Munyeshyaka Wenceslas yagize mu kurimbura Abatutsi bari bahungiye kuri paruwasi ya Sainte Famille nyuma y'imyaka 29, ubundi ukurikije uburemere bw'ibyaha yakoze yarakwiye kuba yarahagaritswe kera. Abarokokeye muri Sainte Famille baravuga ko igihe kigeze ngo uyu mupadiri akurikiranwe ku byaha bya Jenoside yakorewe Abatutsi. Nacyo ni kimwe, nabanze yamburwa ubwo buntu. Buriya kukwambura n'icyo kintu bakakwambura ubupadiri bakakwirukana ntakiri padiri. N'ubundi twari duhanganye n'umuntu mu butabera dushaka umuntu witwa padiri, ariko niyo titre nimuvaho tugiye kuburana n'umuntu individu, umuntu witwa Munyeshyaka Wenceslas. Tugiye kumushaka turasaba ubutabera nono, niba hari n'icyo Eglise Katolika yari ifite cyo kuba yamusigasira nko gusha nk'aho yamubika yamukavaringa, ubiramurekuye. Si urugingo rw'itorero, ntabwo akiri padiri. Noneho ubutabera bw'Ubufaransa ntibuduha umujenosideri wacu aze tumwibutse ibyo yadukoreye, tugane mu nzira y'ubutabera. Ubutabera bw'Ubufaransa bwanze kuburanisha Padiri Wenceslas Munyeshyaka, aho abacamanza bo muri iki gihugu bafashe icyemezo ndakuka cyo kutazamukurikirana kuko ngo basanze ibimenyetso bimushinja bidahagije ku buryo yakurikiranwa. Gusa umunyamategeko w'umuryango w'Abanyarwanda baba mu gihugu cy'Ubufaransa Maitre Richard Gisagara vuga ko nubwo Ubufaransa butakurikirana Wenceslas bidakuyeho ko yafatwa n'ibindi bihugu. Ntabwo ugeze yitaba urukiko ngo icyo cyaha abe yakisobanuraho, kubera iki? Kubera ko icya mbere ni uko yahunze u Rwanda akaza hano mu Bufaransa. Aho ugereye mu Bufaransa nabwo nta rukiko na rumwe rwigeze rumuhanagura icyo cyaha, kuko numvise abantu bamwe na bamwe babivuga. Icyemezo gusa cyafashwe n'inkiko z'Ubufaransa ni ukutamuburanisha. Zafashe icyemezo cyo kutamuburanisha zivuga yuko zidafite muri dosiye ibimenyetso bihagije bigaragaza uruhare yagizemo Jenoside. Ibyo ntabwo bivuga ko ari umwere, bivuga gusa ko inkiko ubwazo zisanze dosiye ubwazo uko zibibona zidafite ibimenyetso bihagije. Ibyo bitavuze ngo ejo cyangwa ejo bundi habonetse ibindi bimenyetso byakongerwa muri dosiye akaba finaluma yaburana. Ntabwo rero ari umwere, ntabwo agize umwere, ahubwo gusa hafashwe icyemezo cyitwa Norieu, ari icyemezo kivuga ko ataburanishwa. Bitavuze ngo igihe dosiye ibonetsemo ibindi bimenyetso yabasha gukurikirana. Mu 1994 Padiri Wenceslas Munyeshyaka yari padiri mukuru wa paruwasi ya Sainte Famille mu mujyi wa Kigali, ahari hahungiye Abatutsi benshi. Imiryango igera ku 10 itari iya leta ishinja uyu mugabo kugira uruhare rutaziguye muri Jenoside ndetse n'ibindi byaha byibasiye inyokomuntu muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Calixte Kaberuka mu mujyi wa Kigali.
Kuri uyu wa gatatu kandi abakozi ba Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango, Minisiteri y'Urubyiruko n'izindi nzego zikorera mu nyubako ya A&P Building ku Kacyiru bahuriye mu gikorwa cyo kwibuka bari abakozi bazimwe muri izo nzego bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Bitabiriye uyu muhango bongeye gushimangira ko kwibuka ari inshingano ya buri wese. Mu kiganiro ku mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi, inararibonye Antoine Mugesera yavuze ko kwibuka atari uguha agaciro gusa abishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, ahubwo ngo binafasha mu gukumira ko Jenoside yakorewe Abatutsi yazongera kubaho ukundi. Avuga ko abariho muri iki gihe hari umukoro bafite. Mu buhamya bwe, umwanditsi Irakoze Claver warokotse Jenoside yakorewe Abatutsi afite imyaka 11 gusa, yagaragaje ko kimwe mu bigora abari bato kuri ubu bubatse ingo ari ukuganiriza ababakomotseho amateka ashaririye banyuzemo. Minisitiri w'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango Bayisenge Jeannette we yavuze ko kwibuka ari inshingano ya buri wese. Mu yandi makuru, mu rwego rwo kubungabunga ibidukikije, ibigo by'amashuri byahawe gaze za toni 5 n'ikigo cy'igihugu gishinzwe kwita no kurengera ku bidukikije REMA, ndetse byiyemeje gukaza ingamba no gukumira ibyuka byoherezwa mu kirere biturutse ku bicanwa. Nkusi Imakire yafatanyije na Benjamin Niyokwizerwa. Biciye mu mushinga wiswe Green Amayaga, mu gikorwa cyatangijwe n'ikigo cy'igihugu gishinzwe kwita no kurengera ibidukikije REMA, hatanzwe gaze zicanwa mu bigo by'amashuri bigera kuri 20 mu turere uyu mushinga ukoreramo. Kuri ubu, Minisitiri w'ibidukikije Jean d'Arc Mujawamariya yatashye kumugaragariza izi gaze zahawe ibi bigo byo mu karere ka Nyanza, hagamijwe kurebera hamwe inyungu z'uyu mushinga. Bamwe mu bayobozi b'ibigo byo mu karere ka Nyanza barasobanura icyo izi gaze bahawe zabamariye. Shora kuba twatangaga 2,000,000 ku nkwi, tukongeraho n'abazasa, tukongeraho no kuzipanga. Ariko nk'ejo bundi natanga urugero, gaze yarashize twongera kuri firinga, wareba ugasanga ni 1,000,000 na, kandi ugasanga bigiye kungana, bifite icyo bigabanyijeho ku byo twadusanganye. Numva rero batagira ubwoba ngo inkwi nituzireka hazaba ikibazo, wenda niducana gaze hazaba ikibazo runaka, impanuka se, no gutinya. Hari ibintu twabanje gutinya, ariko ubu ntekereza ko nta muntu ugitinya kuyikoresha. Numva rero bakwemera bakakira igikorwa, ariko bakaba se navuga ngo iki positive ku gikorwa cyiza, bakemera n'impinduka, burya impinduka ziragora. Kuba babona ko tubikoresha neza, tukanabereka uburyo igiciro cyagiye kigabanuka mu gutegura amafunguro y'abana, ngira ngo ni urugero tuzaba tubaha. Hanyuma nabo bazaba babona uburyo ibiti byatemwaga ku misozi dukikije byagiye bigabanuka, ngira ngo ni urugero rwiza tuzaba tubahaye, bakabona akamaro ko gukoresha gaze mu buryo bwo kurengera ibidukikije, ariko no kugabanya ikiguzi byatwaraga mu gutegura ifunguro ry'abanyeshuri. Minisitiri w'ibidukikije Jean d'Arc Mujawamariya avuga ko kugera ku ntego u Rwanda rwihaye yo kugabanya igipimo cya 38% cy'ibyuka u Rwanda rwohereza mu kirere mu mwaka wa 2030, hakenewe ubufatanye bwa buri wese mu guhangana n'iki kibazo. Birashoboka ko dushobora kwesa umuhigo w'intego twiyemeje kugeraho muri 2030, buri wese akoze agakoresha umutima we n'ubwenge bwe, akumva yuko agomba kurengera iki gihugu, agomba kurengera ibidukikije, agomba gukora ibikorwa ibyemerewe gukorwa, agomba kwirinda gukora ibidakorwa. Dutura hagomba guturwa, duhinga hagomba guhingwa, bityo intego tuzazigeraho nta shiti. Kugeza ubu gaze 20 buri mu ipima toni 5 nizo zimaze gutangwa mu bigo by'amashuri bitandukanye byo mu turere twa Kamonyi, Ruhango, Nyanza ndetse na Gisagara. Ndetse hakaba hakomeje ubukangurambaga no mu bindi bigo bikoresha inkwi mu gutunganya amafunguro, kwitabira ubu buryo bwa gaze icanwa ngo kuko ari nayo ihendutse ugereranyije n'inkwi. Nkusi Imakire mu karere ka Nyanza. Aho abana batatu baherutse gutabwa na nyina ubabyara bagasigara mu itongo bonyine, kuri ubu base bemeye kubatwara no kubarira mu gihe bategereje ko nyina w'abana batorotse azaboneka ngo yabura hakazafatwa umwanzuro wa nyuma. Ni icyemezo cyishimiwe n'abaturage bo mu murenge wa Rukomo mu karere ka Nyagatare, ari naho aba bana baherereye. Maurice Ndayambaje.
mu minsi 10 ishize mu kagari ka Rukomo ya kabiri humvikanye inkuru y'abana batatu batawe na nyina akabasigira inzandiko zanditse amazina y'abagabo bitwa ko ari base ndetse ko abo bana bagombaga kujya gushaka abo base icyo gihe babiri muri aba bana bari hakanwe mu gihe umwe se we yahise amwemera dusanga abana bahawe inzandiko kugira ngo bazishyire base base babakire ariko ubwo kugira ngo bigende gucyo ababye umubyeyi wabareraga we nyirakuru yari yimutse ariko yajyaga avuga yuko atazabajyana buri mwana agomba gusanga se kuri aba bana babiri basigaye base nubwo batarabemera neza ikishimirwa nuko bemeye kubarera ndetse bakanabajyana mu mashuri arabiye yabasuye iganira na se umwe mu bana ndetse na nyirakuru wundi usigaye ntabwo umwemera neza ndababwira n'impamvu ariko kuvuga ngo umwana bamumaye nuko wa muhundi muntu wariwe wese umva noneho aba bagabo ni bo bamunzaniye ariko bamunzanira umwana ariko nyitirirwa yoko ndi papa we ubwo rero umwana yaraje mu rugo ndamwakira ndamukora nk'iby'abandi bana bose bakenerwa bakenera kandi nakubwiye ngo namufata nk'uko nafashe nafata uw'abandi nawe nkamurira akarerwa mu bandi abaturanyi bakurikiye iby'iki kibazo bishimiye imikemukire yacyo kandi ngo nabo bazakomeza gukurikirana imibereho y'abana gurero twagezeyo turishara turaganira tumaze kuganira kwemeranya ko umwana ruwe atwemerera ko uwo mudamu babanye uwo providence babanye bakaba bararyamanye amaze kubitwemerera avuga ati sinahakana umwana nuwanje nari niyemeje ko ejo njye gupimisha DNA ndabihagaritse tubishyira mu nyandiko mvugo turabyandika neza birarangiza dusaba umuyobozi w'akagari inyandiko turazifite ngira ngo hari inyandiko zageze ku rwego rw'akagari hanyuma inyandiko tuzijyanira umuyobozi w'akagari ateraho kashe birarangira bemera ko umwana ari uwawo bagiye kumurera nk'umwana wabo bwite nyirizina akinjira mu muryango ubuyobozi bw'umurenge wa Rukomo bwo bwatanze umurongo wo kw'abana bazitabwaho umunyamabanga nshingwakorwa w'uyu murenge Ntirenganya Pole avuga ko umubyeyi wataye abana uzwi ku izina rya Providence ataraboneka gusa abagabo barera abana bakabaha amezi atatu yo gufatisha ibizamini ndangasano DNA batabikora bakazandikwaho abana mu buryo bwa burundu naho impungenge zo kuvuza abana zo nizikiriho nk'uko uyu muyobozi abisobanura icyakozwe twakomeje gushakisha amakuru muri ka karere ka Gatsibo aho bavugaga yagiye ariko kugeza ubu yarataramenyekana aherereye hanyuma ikindi nuko bari abantu nabo icyo twumvikanye nuko tubaha amezi nibura atari munsi y'atatu yo bashidikanya bakaba baranje gukora icyo gikorwa baba batabishoboye bakaza bakandikwa abana kubera yuko nta bundi buryo buzabuhari bari banditswe kuri nyina mwirangamimerere buriya mwirangamimerere hari ukuntu umwana yandikwa kuri nyina iyo basi batari bamwemera hanyuma ise yazanaboneka namwemera nawe akaba yakwandika ntabwo bazagira ikibazo cyo kuvuzwa kubera yuko bari basanzwe bari ku cyiciro cya nyina birumvikana bazamwishyurira aba basi bazishyura bakoresheje icyiciro cya hanyina nabyo birakunda uyu mugore witwa Providence y'imyaka 33 y'amavuko havuzweho gutahabo yabyaye yagaragazaga ko impamvu abataye ari uko yagize imvune mu mugongo yatewe no guhanuka hejuru y'igikwa ubwo yakoraga akazi k'ubuyede mu mujyi wa Kigali iyo mvure ngo ikaba itari kimwemerera kubarira Maurice Ndayambaje Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Nyagatare na dusoreje twe twabateguriye sambiri zuzuye turakugezaho n'andi makuru mu buryo burambuye hamwe na ekipi yose yafashe kubageza aya makuru turabashimiye indi Gloria Mukamabano Imana ibarinde.